Yes, mumeze mutereka nanjye mbifuriza amahoro y'Imana, mbabwira ngo Umwami Imana akomeze kubagira neza, yaba mu byo mukora, kandi umugisha w'Imana ukomeze kubabaho muri byose. Haha, ni Jado, ni umuhungu w'Abanyarwanda, umuhungu ukundwa n'Imana n'abantu. Nk'uko mubizi, ni Souvenir TV Show. Kora subscribe, like na share kugira ngo ibiganiro bikomeze kukugeraho. Niba uri umukunzi wa Souvenir, ndizera neza yuko utameze neza. Impamvu utameze neza ni uko Souvenir yagiye ahura na byinshi byagiye bimukomeretsa, yaba mu rukundo, ni n'urukundo ndetse kabisa. Uyu munsi rero nasuye Souvenir, njya mu rugo iwe. Ubu ngubu niho tuvugana, niyo mpamvu urimo urareba inyuma yo ukabona icyapa cyanditseho Souvenir. Turi mu rugo iwe. Souvenir, bimeze bite, brother? Ndaho, ndashima Imana. Nari nkumbuye abakunzi banjye. Barabizi, maze iminsi ndwaye, ariko naravuga byinshi, ndabasuhuje. So njyewe nagiye nsoma wenda comment, nagiye mbona ibiganiro wagiye ukora, bro, washaka kabisa wasaze, ariko reka nkubwire ngo Nasaze, nasaze? Aha. Ntabwo wabyemera, ntabwo wabyemera. None. So gusa icyo nzi cyo, njyewe impamvu mvuze ngo wari wasaze ni uko abakunzi ba Souvenir bose baravuze ngo Souvenir yasaze kandi bamurogesheje. Nyine. Njyewe ndavuga, njyewe ni nayo mpamvu nigeze kuguhamagara naraguhamagaye niba telefone, ndavuga ntibyange bikunde Souvenir ko kwa mugani arakomerewe. Ni mukuru wanjye uyifite telefone, yarayinyatse, yarayinyatse. Ni mukuru wanjye uyifite, n'uvugisha abantu akabama, nanjye nkabavugisha, ibintu bikagenda neza. N'ababeshya, abakunzi ba Souvenir TV Show, ubu niho ndi nanjye, ubu numiwe. Niba ari Souvenir narinzi, byancanze, ubu ngubu numiwe. None se? Ni Souvenir n'undi muntu nzi? Ni njyewe. Mbese ntabwo nzi, ntabwo nzi, ntabwo nzi. None umeze ute, bro? Hano abantu baje baransura, barangaburira, bampa na fanta ndayikubita, urumva? Nanyweye fanta, meze neza. So mu by'ukuri ikintu nshimiye Imana, njyewe uko nari nzi Souvenir arimo aragenda yoroherwamo. Uko nari nkuzi mu minsi yatambutse, njye wenda nuko twaje turimo turakora ikiganiro, ariko urabizi ko mu minsi yashize naraje, wasanga utanabyibuka, ndaza ndakubona, mbona twakora ikiganiro bitewe n'uko wari umeze. Nari meze ariko gute? Nari nsekeje? Uzi impamvu? Mm. Wari urwaye, umeze nabi. Sha, none ndarwaye, mba numva ibintu biri kundya cyane. Numva ibintu biri kundya mu nda. So navuga ngo Souvenir ni umwe mu bantu bafite abafana batari bakeya kandi bakunda cyane, kandi njyewe icyo nagushimiye, ntabwo abantu bawe bafata nk'abafana, ubafata nk'abavandimwe. Ariko uyu munsi wa none Souvenir ntabwo umeze neza, birumvikana. Hari umuntu twanaganiriyeho, umumama utuye hano ruguru, arambwira ngo Souvenir Ese nk'ubwo Sha, bro, nakubeshye. Urishimye, urishimye, nanjye ndishimye. Ndishimye, navuganye n'abantu benshi bampamagaye, turaganira. Mfite n'umumama uba hanze, uba Ntago uba mu wamwibuka. Buholandi, Eh. mu gihugu cyitwa Holandi. Yitwa nde? Yitwa Mama Bebe. Ni inshuti yawe? Cyane, ndanamusohoje. Ni umuntu mwiza, ndamukunda, n'abandi bose ndabakunda. Souvenir, Urumva? uwo Mama Bebe wibutse ukaba uri kumwibuka, sha, urimo uroroherwa pe. Umuntu nyine, umuntu uzirikana ukaba umwibuka. Souvenir, njye bitewe n'iminsi yatambutse ukuntu wari umerewe, njyewe ndabizi, ntabwo mvuze ko wowe wese wabyumva, ariko wari umeze nabi. Malariya ni mbi, malariya ni mbi, kuko malariya ituma umuntu aremba. Numvaga ibintu bimereye nabi, nkumva ibintu nijoro biramfashe, birankanyaza, rekura, rekura. Narwanye nabyo, nkajya nigira jetiri, nkakubita kubita, nkahita mena ijisho njyewe. Have, have, have. Ibyo nakoze. Mm. Hari ikigeze kuza ari nijoro nsinziriye, kiramfata, nshaka kuniga. Nanjye ndagifata, ndagifata, ndakiniga, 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 ndagifata, ndagifata, ndakizamura, ndakizamura no hasi ngo pi. So mu by'ukuri, nk'uko abantu barimo barabibona, wenda inyuma yawe hari icyapa cyanditseho Souvenir, hariho n'inzoga. Souvenir yari afite akabari, ariko ubu ngubu ntakigafite bitewe n'ibibazo yagiye ahura nabyo. Ariko icyo nzi cyo, Souvenir ni umwe mu bantu bakunda kubana n'abantu bose amahoro, kandi ni umuntu uvugisha ukuri. So uyu munsi wa none nka Souvenir, sha uranashonje Souvenir, sha urashonje. Imyenda yanjye yarahiye. Kera nize kugira ikibazo, nako ntabwo ari cyane, ivu inzu. Cya gihe inzu ishya, imyenda yawe yose igashya. Yarahiye, hasigaranye mike. Sha ntabwo- Uzampe iyo shati nyiyambare, nyiyambare. Ase Souvenir, mbwiza ukuri, njya mbwiza ukuri. Nese usetse? Biri serious, kuba wamaye uyu mwanya njyewe n'ikintu cyanejeje, ni nayo mpamvu amagambo Urumva, yabuze. Uzi. Kuba mu mwanya tukanaganira byibuze Souvenir, nk'abakunzi bawe bakongera bakakubona kuri Souvenir TV Show, Nuko ni ibyishimo. Usanze Bera yagiye. Bera uramuzi? Ah, icyo cyo ndakikubazaho ntabwo, reka mpita nanjye kubazaho, reka mpite nyikubazaho. Uyu munsi wa none wakundanye wenda na wa mugore wakurogesheje. Mama Prince yarandogesheje? Oya, Mama Prince n'umwana None mwiza, se yarandwaye. njyewe ikintu cyancanze, Mama Prince na wa musaza bahuriye hehe? Kubera iki? Kubera ko njye uwo nguwo Bera uvuze, ni uko mbona ko ari we ugukunda koko. Nanjye ndamukunda. Souvenir arakunda Bera, uramukunda? Nanjye Ukoze love. Nanjye nanjye ndananiye akanwa rero, iyi ni imitima myinshi, nanjye ndamukunda. Ubu ni ukuvuga ngo abakunzi bakurikira Souvenir TV Show bamenye ko ufite umukunzi. Ndamukunda, Bera, I love you. Niwe ukundana n'undi muntu nta wundi muntu ukunda uretse Bera? Njye nkunda abantu benshi, ariko Bera ndamukunda kurenza abandi. Ariko reka mubwire, Bera yakwitayeho. Bera ndamukunda kurenza abandi, ni umwana mwiza. Uyu munsi wa none Souvenir, ndizera neza yuko wa mugani uyu munsi Bera muri kumwe, mumeze neza, murishimye. Njyewe nanakubeshye, njye nanaje nahamagaye wa mujama utuye hano hafi, mubwira ndashaka kureba Souvenir, arambwira ati Souvenir sinzi ko ari buguhe umwanya. Ariko ikintu nshimiye Imana ni igitangaza gikomeye kuba umpaye umwanya tukanaganira. Njyewe no kuba uri kuri kamera za Souvenir TV Show ndishimye, nanezerewe. Wowe ibintu wapanze na murumuna wanjye. Murumuna wanjye niwe akenshi niwe ubaza abantu, njya mubona asigaye akora ibintu akabishyiraho. Niwe ugutekera. Shatse kurya, shatse kurya, shatse kurya, ko mbona noneho bisa nkaho mfite imbaraga nkeya, ngo ninyina azongera binsubize, yego. Azabigusubiza nukira. Iyo azabinsubiza ningira njye mbikora nanjye. None se iyi channel yitwa Souvenir TV Show urayizi? Channel Urayizi Souvenir TV Show? Ishobora kuba atari iya wari undi muntu mwitirano. Ndamuzi. Ninde Souvenir? Yewe. Turimo turakora kuri channel yawe aha. Ese ibyo mwavuganye ntabyo nzi, wowe baza. Ahubwo njyewe aha reka tubyure ibyo ngibyo, nta kibazo. Ahubwo uyu munsi wa none wowe na Bera mu Bera rukundo ndamukunda, rwanyu. Na warankunda, turakundana, turabyarana, Bera, Bera, Murakundana, Bera, murabyarana? Bera, twarabyarana. Mwarabyaranye? Afite umwana, ntabwo umuzi. Ubwo abakunzi bakurikiye Souvenir TV Show bamenye ko ufite umwana. Mwiza, Baranabizi. mwiza nka mama Sha, nanjye we, naramubonye. utameze Oya, nkawe. wenda ndi umunyamakuru, mba ndi kwinyuza ku ruhande, ariko ndamuzi. Uramuzi? Eh, Mwiza. umwana mwiza cyane w'umukobwa Umwana kabisa. wanjye nayike ndawukunda, Bera dusingize Imana, Bera. Ariko Bera sha, upfa buri ko nakubeshye, bajya bavuga ngo ni urugero ngiye kuko baravuga ngo umuntu arasara umusazi arasara akagwa ku ijambo. Ariko Warasaze kandi nabibonye, nahoze mbibona njyewe. Nahoze mbibona ko wasaze, ariko sinigeze nkomeza ngo mbitekerezeho, ariko warasaze. Aha. Uyu munsi Souvenir, uri umwe mu bantu bakunzwe n'abantu batari bakeya. Bitewe n'iki? Souvenir, uri umuntu ugaragara neza, uri umuntu ugira urukundo mu bantu, ni nayo mpamvu utajya uvuga ngo abantu banjye ni abafana, ukabita abavandimwe, ni inshuti, ni ababyeyi. Ariko uyu munsi wa none Souvenir, reka nkubaze ku witwa uriya musaza, sinjyana namuha umwanya cyangwa umutekerezeho cyane, niba yitwa ni Muyomba, ninde? Ende Makanika. Makanika mwihore n'iki iwerewe. Se wamenya ko Makanika yakurogesheje? Mbivugire n'imbere y'abantu. Ni ikiwerewere, ni ikiwerewere. Uremera ko yakurogesheje se? Ni ikiwerewere. Makanika bera intambara mukecuru. Ariko uyu munsi wa none ndizera neza yuko abakunzi bakurikira Souvenir TV Show ni abantu bazi neza yuko uri uw'agaciro kuri bo, nk'uko nabo ari abantu b'agaciro kuri wowe. Mu by'ukuri ubuzima bwose wabamo ntabwo bagutererana, kandi n'abagutererana navuga ngo ni babandi bataba bagukunda koko, kuko umuntu ugukunda ntabwo yagutererana. Ari nayo mpamvu nshaka gushimira uwo mama uba muri sinzi igihugu wambwiye. Buholandi. Mu Buholandi. Imana imuha umugisha kubera ko yakubereye umubyeyi na n'uyu munsi wa none impamvu Kuva muvuze. kera ngikunda na wa mugore witwa Shania, kera kera. Na n'uyu munsi mukiri kumwe. Ehe, ni mama wanjye. Ariko mfite n'undi mumama witwa Mama Diane wa muri Australia, nuko sha yakoze impanuka muri minsi. Ameze nabi. Ariko kandi njye kujya mu bukwe bwa mukobwa we, ariko undi Bwabereye mu Buholandi. Ntabwo buraba muri Australia. Australia, yes. 15 z'ukwa 18 z'ukwa karindwi. Ako Sove, ninjye natunguwe, ni ukuri kw'Imana. Njyewe bitewe n'ukuntu twaganiriye mu minsi yashize ntabwo wibukaga, ariko ibintu ubu ngubu urimo urabyibuka, urimo urakontorora. Reka dushimire Imana. Abakunzi ba Souvenir TV Show, ahantu muri muzamura amaboko muvuge ngo dushimiye Imana. Souvenir arimo aroroherwa, umuntu wanyu Imana yamugaruye muri mood. Ndizera neza ko mu minsi mike ya Souvenir azaba ameze neza. Uri kubona ko ari gushimira Imana, kuvuga ati warakoze Mana kumba hafi, warakoze kungirira neza. Ariko uyu munsi wa none nanone reka nongere nkubaze ikindi kibazo, bisa nk'aho ari ibibazo bitatu kugira ngo tuhite tunasoza. Uyu munsi wa none ngiye kubanza nkubaze ku mukunzi wawe Bella. Uyu munsi wa none Bella umufata gute mu bandi bantu? Umukunzi wanjye, byose byanjye, mama w'umwana wanjye, marayika wanjye, umugore wanjye. Aha ibaze nk'umukobwa waba ugukunda, Souvenir, ubu ngubu bahise abigenza gute? Nta nkunda, nanjye ndamukunda. Kandi wavuze ko Bella ari byose kuri wowe. Ndetse ntabwo tugomba kugira n'abandi inshuti. Ese Bella ko ari umukunzi, sinyine n'inshuti? Ariko wa mugani ni nayo mpamvu wa mugani njye nagiye mbona kunuza, nagiye mbona comment zigiye zitandukanye ngo Souvenir ngo ni umuntu w'umunyabwenge, ngo yazakoze indirimbo ngo akadutamo akaziki. Souvenir wazaba atarimo gakoramo. Sha, Souvenir arashonje. Bella wanjye. Souvenir, Njyewe umva. Ndirimbire Bella. Souvenir ni umunaniro cyangwa bamenye Souvenir Yego, reka akanyenyeri bagakanda. Ndirimbire Bella. Okay, Bella njye kumuhimbira indirimbo aka kanya mpita nanayiririmba. So ndatangira gute? Okay. Bella, njyewe ni ukuri ndagukunda, uzirinde kumbabaza kuko ntaguhisemo. Ibaze nawe ugiye ugahita unsiga njyenyine, ureba n'ibibazo njyewe ubu ndimo. Bella, ni ukuri nguma iruhande, uzakomezanye nanjye. Je rasta. Love. Aho Souvenir kakubwira mwana Wemeje. Kora ikintu cyitwa umuziki, wowe kabisa urarenze. Ariko Njyewe ndi mubi, njyewe nshobora guhimba indirimbo aka kanya iminota 3 nkahita nyiririmba nkanayisoza. Oya, umuntu wumva yashora ibiceri Souvenir agasohora iyi ngoma. Ariko harimo abantu benshi bashobora kuba muririmbira indirimbo tunayisohora, rero nkahita mbakubita. Akadashora ibiceri kandi yabishora. Bikomeye, nawe ukora ingoma ukajya muyireba mukavuga ati shawa, noneho wa wundi mwitaga umusazi yabaye muzima. So ariko se uyu munsi wa none pe, njyewe nanakubeshye, urimo uragenda woroherwamo, ariko wari umusazi. Uri kunuka. Hoya Souvenir, mva nkubwire. Umusazi ni wowe none uri kunuka. Nyine kuba umusazi ntabwo ari ukuvuga ngo ni ugusara gutyo. Impamvu Souvenir, uri umwe mu bantu nyine bari sérieux mu byo ukora, mu byo uvuga. Mbese bikakwemerera kunuka? Kuvuga ngo wari umusazi ntabwo nkututse, ahubwo uko abantu bari bakuze nyine, twese twagiye tubona ibiganiro wagiye ukora, urimo uza mu rugi mu idirishya ufite igitiyo. Urumva nawe umuntu ufite igitiyo mu bantu b'Abanyarwanda dufite analyse, ndizera ko n'ibingibi nkubwiye ngo uri umusazi ntabwo wabyibuka, n'ejo mu gitondo uzaba utakibyibuka. Niyo mpamvu ndimo ndakubwira nshize amanga. Ukanuka, ntabwo nabyibuka, ariko ndabyibuka nzabikubwira. Njyewe nimbyibuka nzabikubwira. Yego. Uyu munsi wa none reka dushimire Bera, ni umwe mu bantu bakuba hafi kandi beza cyane. Ahubwo reka tugaruke kuri mukecuru, tugaruke na Makanika. Twitaye. Twitahire. Makanika ni umugome, yamwohereje ibintu bibi birankubita. Mama Prince ni umwana mwiza. Imana nawe iramukunda. Mama Prince ni umuntu mwiza, we narebe. Yego. Soveni, mu by'ukuri wenda reka ngushimire. Nubwo nagutunguye, ntabwo nari nzi ko ndi bugufatishe no kuba wicaye aha ngaha, sinzi. Ahubwo Imana ishimwe. Oya mani, buretse kumuhagurutsa, reka buretse kumuhagurutsa, amaze muvugishaho gatoya. Soveni, njyewe ndagushimiye kubw'umwanya wawe, Imana iguhe umugisha kabisa. Kandi ndizera neza yuko Souvenir TV Show ukomeze utere imbere kandi ukomeze Imana igushyigikire muri byose. Ahubwo uyu munsi wa none, nk'abakunzi ba Souvenir, nubwo utameze neza, wenda utari wasubira mu murongo, ariko abakunzi bakunda Souvenir, gira icyo babwira. Ndabakunda, ndakuza mbakunde, nabo bazakunze bankunde, bajya bamvugisha tuganire. Ndabakunda cyane, bye. Kaye nimero niyo ngiyo n'ubundi ni Souvenir, nk'uko ngenda ahita nanayibabwira, nta bintu bya danger. Ndizera neza yuko niba ukunda Souvenir kandi uri umuntu w'inshuti ye koko, bajya bavuga ngo inshuti nyanshuti uyibonera mu byago cyangwa inshuti nyanshuti uyibona mu bibazo. Souvenir mube hafi, kora subscribe kuri Souvenir TV Show, ukore like, ukore share, kugira ngo ibiganiro bya Souvenir TV Show bijye bikomeza kukugeraho. Nubwo Souvenir atameze neza, ariko ntabwo bivuze yuko tutazabura kumuba hafi cyangwa ngo dukomeze tubereke Souvenir wanyu ubuzima arimo, uko abayeho. Tuzakomeza tubabe, tuzahababera, yaba abari hanze mutabasha kubona Souvenir amaso ku maso live, ariko ndizera neza yuko nimwohereza nimumutegera azaza barebe naba ameze neza. Souvenir, reka nkushimire kandi bro, urwara ubukira. Murakoze. Kora subscribe, ukore like na share kuri Souvenir TV Show, kandi ndizera neza yuko none Souvenir, ukore ko Imana, ndimo numva abakunzi bawe ntabasezerera, ndi kumva nakomeza nkabereka Souvenir bagakomeza bakakureba, nabo ntabwo baba bashaka baba bumva bakureba paka. Bye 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 bye, tuzabonana ejo. So reka ngushimire wowe Mubaraka wakoze kubw'umwanya wa maye wanunguye kugira ngo Souvenir mbashe kumuvugisha. Natwumva arahita arakara. Ntacyo Souvenir, ntacyo, turagushimiye kubw'umwanya wawe. Kora subscribe, like na share kuri Souvenir TV Show kugira ibiganiro bya Souvenir TV Show bijye bikugeraho 5 kuri 5. Kandi niba nawe ukunda Souvenir, komeza umushyigikire, umuvugishe, umube hafi muri buno burwayi. Ndizera neza yuko bizagenda neza. Ni Jado, ni umuhungu w'Abanyarwanda, umuhungu ukundwa n'Imana n'abantu. Bye bye, ciao ciao. Ibiganiro bya Souvenir TV Show nakagaruka. Hasta la vista.